Amaro y'Imana nakomeze kubana namwe nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Reka uyu munsi tugiye kubagezaho amakuru atandukanye arimo kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Uyu munsi turi tariki 24 ukwezi no kwa mbere umwaka n'2024. Ndi Patrick Maisha mugenzi wanjye ndi kumwe na mugenzi wanjye Magarambe Theodore uri buze kuza kutugezaho amakuru yo muri Kivu y'Amajyepfo. Uyu munsi turi kwa gatatu kuri uyu wa gatatu ahagana mu gitondo nibwo atangiye kumvikana inkuru yiraswa rya drone yakaba ari drone ya kabiri. Ni drone za CH4 ni izi drone akaba ari drone mu byukuri zirasa ne zirasa izi akaba ari drone zirasa ari nazo zimaze iminsi zibasira abarwanyi ba M23. Drone ya mbere yarasiwe ikibumba nubwo benshi batabyemeye ariko yararashwe kubera ko bamwe baravuga bati nta foto nta cyabaye niki ariko drone yararashwe urumva iragenda igwa muri NEO cyangwa se mu birindiro bya FRDC ku buryo barwanyi ba 23 kubona amafoto byarabagoye cyane. Yewe FRDC yo mu kubona ayo mafoto ntabwo bari kuyagaragaza. Uyu munsi mu gitondo hagana saa 2 nanone harashwe indi drone ariko iyi drone ishobora kuba yateje amayobera dore ko iyi drone isa nkaho ari ya ONI. Izi drone ziba ikavumo kandi noneho kuba ishushanyije ibirango bya ONI bamwe baravuga bati ushobora kuba rukujijisha barabikoze kugira ngo M23 igibone yuko ari ku drone y'umuryango wabibumbye ariko zisanzwe zibarasa kubona rero yuko kwandikaho ikimenyetso cy'ONI cy'umuryango wabibumbye ushinzwe amahoro ku isi ONI ibyo ntibyabujije M23 kubarasa kuko iyi drone ngo yaritwaye ibisasu kandi mu byukuri ONI bamwe bakibaza batese ONI drone zayo zitwara ibisasu mu buhe buryo. Iyi drone rero operasiyo yo kuyirasa uko yagenze benshi bagiye bavuga byinshi bitandukanye ariko Bingwa amakuru ifite naya akurikira. Amakuru Bingwa ifite nuko iyi drone yaje imaze kuza irangije iraraswa irashwe iraswa ibaba ngira ngo mwagiye mubona ba majoro w'iringoma n'abandi basirikari bari bafite ririya baba noneho ibaba ryo ryahagutse rihita rigwa hasi ririya baba rero niryo basigaranye noneho iriya drone buriya ziriya drone ziba zinakomeye ngiye ku bwanjye byanantangaje gufata urugendo kuva Kibumba kugera ikavumu ku kibuga cy'indege byatangaje abantu benshi uburyo drone yagiye ikagerayo ariko amakuru dufite nuko yatangiye gushya igeze mu nzira hafi y'ikibuga cy'indege cya Kavumu ari Bukavu yageze ku kibuga cy'indege rero ihita igwa irashya irakongoka ngira ngo mwagiye mukurikira ari video igeze gutrendinga bavuga bati bazana ikizimyamoto kizimyamoto ariko ntacyo yari gukora kuko yari yamaze kugera hariya yamaze kuba ubushwangi yewe yatangiye no gushya naho kuyirasa byo bayirashe ariko basigarana ibaba ryayo ari nabwo yagiye igeririya yatangiye gukongoka. Hari bamwe bavugaga bati ateriya babanirya ya drone ya mbere oya nabwo ari rya ya drone ya mbere ahubwo ni rya drone yaguye ikavumu kuko mu byukuri yarije kurasa hariya mu gice Kibumba. Andi makuru rero ahari mu byukuri ni mu ntambara yabyutse iba imweso
imweso mu nyengero za mweso habereye intambara ikomeye cyane yahuje abarwanyi ba FRDC ndetse na barwanyi ba M23. Uyu munsi wa gatatu ejo nibwo twababwiraga yuko biti Gatsiro ariho hari guturuka abasirikari benshi bavanze ba FRDC ndetse na bari abazalendo na FDLR bari baje gutera imweso ku makubo makuru ya nimugoroba nijoro niko twayabagejejeho. Mu byukuri rero niko byaje kugenda ko babyutse batera imweso, gusa basanze abarwanyi bayo 23 nabo babategereje kuko bari bamaze kumenya amakuru yabo yose. Abasirikari bakaba bari bavuye aho bita Inyanzare noneho bashaka gukuramo umujyi wa Mweso, noneho ngo bari uburyo bajya gukuramo n'umujyi wa Kicanga. Imirwano yatangiye mu rukerera ariko byageze saa saba abarwanyi ba 23 bamaze kubasunika ku buryo aba FRDC n'abazalendo ndetse na FDLR banatakarije abasirikari benshi ndetse n'ibikoresho byinshi. Mu byukuri rero ngayo nguko amakuru tubagejejeho, izi ni update. Ngira ngo murabizi yuko tumaze iminsi ndwaye ku ibiganiro, cyakora Imana ifashije nkatora agatege kwa gatanu ibiganiro twakongera tukabisubukura cyangwa se tukazabisubukura muri weekend. Ubwo rero hirya no hino ku mushaki na yose na mahoro, gusa hari amakuru turimo dukikurikirana nuko muri mu buyobozi bwa M23 hashobora kuba habaye impinduka, arabahawe amapeti uwo bita wari koroneri Gaceri akaba yabaye burigadiya genero, naho mu bandi bahawe za brigade hari uwo bita koroneri Erneste yahawe brigade, yewe uwo bita Juste yahawe brigade nawe ni koroneri, irindi ntago ndi kuryibuka, ndetse n'uwo bita nabo ngabo bahawe za brigade. Gusa hari n'abandi nubwo habaye impinduka mu nzego za gisivili noneho hari n'abandi ndetse tugenda tubamenya gake gake imyanya yagiye itangwa mu barwanyi ba M23. Nshuti zacu rero, nshuti bakunzi ba Bingo News TV, icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Tubibutse ko iwahawe General de Brigade ni mukuru wa Bahaturi uherutswe gukomeretswa n'indege, akaba ari mukuru we rero, bose papa wabo ni Kirangirire, arazwi ari azabo ariya nkunda kuhibagirwa ariya muri Masisi yitwa Erasto. Ubwo rero Gacerero nawe ni umuhungu wa Erasto, akaba mukuru wa Bahati wahawe ipeti rya brigadier general, akaba yari koroneri full. Nshuti zacu rero, nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose, reka tubashimire. Gusa andi makuru aribuze kuza kutugeraho turaza kuza kuyabagezaho. Gana iduka Samsung 250 aho uri hose bakoherereza icyo waguze. Bafite telefone za iPhone, bafite Samsung, bafite ibikoresho bya elektronike birimo za televiziyo, za rutura n'ibindi. N'ibindi gusa bigera ku ruganda. Mu by'ukuri ntago bagurisha bya bindi byakoze, ahubwo bo bagana uruganda rwose. Muri Samsung 250 nitwe ba mbere twigerera ku ruganda za Apple, Samsung n'izindi, tukabagereza mu Rwanda ibikoresho bya elektronike bya original. Tubafitiye telefone za iPhone z'ubwoko bwose na smartphone za Samsung, hari smart TV mu ngano zose na za zindi za rutura, ariko dufite computer tubacuru tubagurisha, tukagera ku kazi imashini zifura amafirigo, kamera z'umutekano n'ibindi. Niba wifuza kutuvugisha cyangwa gukora komande, sura website yacu ariyo www.samsung250
akadomo.com imbuga ko nkoranyambaga nka Instagram ni Samsung 250 Rwanda cyangwa se Samsung 250 Rwanda cyangwa se Samsung 250 Rwanda kuri Twitter ni @samsung250 Rwanda na Facebook ni Samsung250 Rwanda cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 31 38 91 by'umwe ariko mwadukurikira kuri channel ya YouTube cya twabashyiriyeho yitwa Samsung250 aho tugiye kujya tubagezaho amakuru ajyanye n'ibicuruzwa byacu amashusho yuko bikora n'uburyo mwabibyaza umusaruro Samsung250 cyangwa se Samsung 250 cyangwa Samsung 250 wadusangiye Kigali muri etage ya City Tower mu muryango wacu mu muryango wa 18 aharebana na House of Gastation haruguru ya TDMIL ku gisimenti ni hamwe na Mango Forge cyangwa Equity Bank no mu giporoso ni kuri ndi ku maferuge hafi y'umuhanda ugikanombe na Kabeza mu gihe musanze ari ku muhanda ujya muri gare hose harangwa n'ibyapa byanditseho Samsung 250. Deka mugenzi wacu Todori Magarambe nawe atubwire ibyo muri Side cyangwa se ibyo muri Kivu ya Majepfo. Arakoze cyane mugenzi wa Jamesha Patrick amakuru yo muri Kivu ya Majepfo tuyahere umujyi wa Uvira aho komanda uyu mujyi Colonel Muruta yatawe muri yombi. Amakuru dukesha aba herere mu gace ka Uvira bivugwa ko ngo bari bamaze iminsi bamugendaho kuko ngo bamwumvaga avuga ururimi rw'Ikinyarwanda ngo bigakekwa ko ngo ashobora kuba ajya avugana ngo n'ingabo za makanika ndetse ngo na M23. Gusa izi nkuru twabwiwe nuko ngo anere ari iyo makuru yatanze bituma afatwa. Tubabwire ko mu kwezi kumwe gusa bamaze gufungwa abasirikare basaga 4 bo mu bwoko bw'abanyamurenge bazira ko ngo bumvishwe kuri telefone bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Andi makuru nuko umusirikare tudashaka kuvuga izina wo mu rwego rwa kapiteni yaba nawe yacitse igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aja kwiyunga n'abaturage birwanaho bayobowe na Colonel Makanika ndetse na Sematama mu gace ka Minembwe. Amakuru dukesha abari yongiyo nuko uyu musirikare aheruka koherezwa mu mujyi wa Goma kwifatanya n'abandi basirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ahageze komanda wabo aramufunga amubwira ko ngo ari ingabo ya M23. Nyuma yabwo baje gukurikirana ikiba cyose arafungurwa aribwo yafashe icyemezo cyo gucika kuko ngo yabonaga nta buzima bwe afite. Mubo babashe kuganira n'uyu musirikare tudashaka ko izina rye rimenyekana ngo nuko baho abasirikare benshi bo mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abahutu ngo bakomeje gutotezwa cyane cyane noneho ngo Tshisekedi atorewe indi manda ya kabiri mu matora yaje mu buriganya ngo ntabwo bamerewe neza si we wenyine gusa ngo n'abandi basigayemo no kubura uko bagira kuko ngo batotezwa bagatukwa ndetse bakimwa n'uburenganzira bwabo abenshi muri bo ngo batangiye kutazajya bahembwa. Iki kibazo rero bakaba basaba ko niba hatagize igikorwa aba basirikare bashobora no gufungwa bose cyangwa bakazajya bicwa buhoro buhoro. Twibutse ko aba basirikare bafungwa ndetse n'abacika igisigara cya Congo bagicika kubera ko batotezwa ndetse badafite n'umurongo bakoreramo. Ikindi ni uko ngo abiyita bazarendo basigaye bigira nk'aho ari bo zahindutse ingabo z'igihugu ku buryo abenshi muri aba basirikare bamaze guteshwa agaciro byagera kubavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bikaba ikibazo gikomeye. Mu mujyi wa Bukavu amazu asaga 40 mu gace ka kitwa Hewa Bora yibasiwe n'inkongi y'umuriro uri iminsi ibiri ikurikiranwa.
abenshi bakaba bavuga ko uyu muriro ukomeje kwibasira uduce dutandukanye tw'umujyi wa Bukavu uterwa ahanini na installation mbi cyangwa insinga z'amashanyarazi zitatunganijwe neza. Abaturage b'umujyi wa Bukavu bakaba bakomeje kwinubira iki gikorwa, bavuga ko bimaze kwangirika ibintu byinshi mu gihe nta bwishingizi bagira, bakaba basaba ko leta yazajya ibishyura kuko uburyo bwo gutegura insinga utazwi, ndetse hakaba na bucucuke bw'amazu menshi mu gihe imwe ifashwe hagashya amazu menshi. Ikindi basaba nuko hagomba kuba kizimyamoto izajya ibafasha ubutabazi bw'ibanze. Tunyarukiye muri Kivu y'Amajyaruguru, nubwo mugenzi wanjye yabikomojeho mu mujyi wa Goma mu ijoro rya KF ahagana mu gicuku, amasasu menshi yavuze mu gace ka Mugunga, aho ngo abapolisi babiri baba barashwe bagapfa. Aya masasu akivuga, abenshi mu baturage ngo baba baketse ko M23 yageze, ariko si byo, kuko ngo ari abajura bari bitwaje intwaro baza muri ako gace. Dusoreze mu Minembwe mu gace ka Gitasha, aho abaturage bari bamaze hafi imyaka ine barahunze imvururu zari muri ako gace, aho abanyamurenge bicwaga bagatotezwa, abandi bakameneshwa ndetse bagasengerwa n'ibyabo, bamwe ngo batangiye kugaruka mu byabo kuko ngo abaturage birwanaho babijeje umutekano. Ibi bikaba byabaye uyu munsi aho mu gace ka Gitasha niho bamaze kugenda. Twibutse ko abenshi bari barahungiye mu gace ka Minembwe, abandi bari mu Mikenke. Ibi bije mu gihe ku munsi w'ejo hateganijwe ibiganiro bizahuza abo mu bwoko bw'Abanyintu, Abapfurero ndetse n'Abamembe n'ubwoko bw'Abanyamurenge, barebera hamwe ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'icyarushaho kubabanisha bakongera bakabana mu mahoro kuko aribyo basanze ari ngombwa. Gusa ibi biganiro bimaze imyaka n'imyakura biba, ariko mu by'ukuri nta musaruro bikunze gutanga, aho abenshi bahamya ko ari imwe mu miryango mpuzamahanga amawenishi abashaka gusa kubahuza kugira ngo babone amafaranga. Ngayo rero hamwe mu makuru twabashije kubakusanyiriza muri Kivu y'Amajyepfo. Gusa ku bijyanye n'imirwano uyu munsi nta nkuru turumva ko hari imirwano yabaye, usibye ko ejo twabibukije uko inkuru twabagejeho ko hari inka zanyazwe mu gace ka Murambya n'ahandi, aho ni ku ndondo zo hagati. Kugeza uyu munsi izi nka ntabwo ziragarukira abaturage. Turabashimiye mwese mwakomeje kudukurikira. Mugenzi wanjye Patrick wakomeza. Aha, arakoze rero mugenzi wacu Magarambe Theodore. Noneho wagana na n'iduka Donde Diemano riherereye mu mujyi wa Rubavu hafi y'isoko. Iri duka rigufite ibikoresho bitandukanye birimo byinshi wagura, birimo gaze, birimo amateleviziyo n'ayandi ya rutura, birimo amashini amesa, birimo za cuisiniere, za water dispenser n'ibindi byinshi. Wagura canal box, canal plus, yewe muri iki gihe uri no kugura canal abonnement bitanu bakakongeza iminsi 15 ureba amashini yose. Gana iduka Donde Diemano, urahasanga n'ibindi byinshi bitandukanye. Ubakeneye wabahamagara kuri 0788 77 63 68. Nshuti zacu rero, nshuti bakunzi ba Bingwa News TV, aho uherereye hose icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe.